byarahindutse muri iyi minsi. Bahamagara umukozi nkamubaza namwinjira mwumva ko hari abantu bashobora kuba baza muri uru rugo ntari. Namenye amakuru neza rwose kuko ndabona muri iyi minsi atabizi neza, utabanye neza. Kuri natangira hafi n'abandi bashobora kuba baje gusenyuka. Didier! Didier! Boss. Allez, tiens la peste chère. Comment vous faites ça? Charanga ndashaka tuvugana. Akazi bimeze bite se? Akazi biravye nta kibazo. Nari biragenda. Ndashaka ko tugana handi iki. Ngo uraga fanta twice tuzana tugana. Ngura fanta n'amazi. Nanze kuba kabyere. Oya? Nzeruka kera ariyo mugabo wese gukora yimpaye ntabwo nizemo. Waraziretse? Nakereka ngo uraga fanta tuganira. Ndashaka ko tuganira. Na kamvirope se nguze ngo tume. Yego reka ntarebe. Yego nkabona nze ye kuzavuga. Uwo muhungu nawe ufungiye hano nigeze bishwe hano. Umusaza wanjye niwe wenyine mumfashe ndakwinginze mu Rwanda. Gusa kandi n'undi baramubeshyira umusaza wanjye rwose n'inzirakarengane ntabwo ibyo bintu ajya binywa kuva namuntu. Nababwiye ngo mugende uwo muhungu nawe ufungiye hano. Okay. Mu madosiye twakiriye dufite hano hari mazina ntayarimo. Cyokora ndakubariza ku yandi masitasiyo ya polisi. Bazajya gushakisha ukareba. Amahezi yose nazengurutse namubuze. Mu maparike nazengurutse nabuze. Mu brigade nabuze kuko umusaza wanjye bamushyize. Afande wamfashije ukongera ukareba muri amadosiye ko ushobora kuba wenda waramwohereje ko ntabwo numva ahantu bamugenda. Nakubwiye ngo nawe uhari ahubwo uri kudutesha umwanya wose no kwicara aha ngaha gusa. Ntabwo bishoboka ntabwo bibaho. Ngeze mani farangiye kuraza kuntana nagutegereje nakuze. Tegereze nariye. Sawa bakambe nicaye ku muryango. Uraza ko wansoma. Umugore ugeze ndashaka kumenya izi rwose. Mbishaka mu nama n'umugore wanjye nasi. Ushaka kumenya gahunda yiwe. Ushaka kuba afite uruhare mu bantu bagiye kunsenya urugo. Didier wakabonye? Wesa. Akabonye. Akira. Hano bazana udufanta dutatu ngenda mbambukamo
nawe utundi utundi. Urakoze boss. Shadow dear, umva nkubwire. Umva tuvugane. Icara tuvugane wowe buriya uze kutunywa ngiye kugenda. Ndabona byanyenze. Tuganireho gakeya kugenda. amakuru y'iminsi sidaruka nategeye twagiye kurona umura shani nibwo derukana kabisa ashize igihe Igira hano tuvugane, igira hano. Yego. Hari ikintu nshaka kubaza buriya. Yego. Urabizi ko wagiye ngenda nkaza nimugoroba akagiye ngiye safari. Nkamara iminsi. Kandi niba ugiye ubwira akanyarwa amajyanye mu rugo kimwe. Bimeze bite mu rugo? Nta muntu n'abantu bajya baza hano muri uru rugo. Urebye ntawe pe uretse umugore umwe njya mbona uhaza ukunda kuhaza buri gihe wagira ngo niwe ahora ahangaha buri gihe niwe nkunda kuhabona. Umugore umeze ute se? Umugore muremure akatari muremure cyane niwe nkunda kubona uteka ku muhanda. Umugore muremure? Ntabwo ari muremure cyane. Akunda kuhaza buri munsi buri munsi? Yego buri munsi bigiye ahita ahagera. Ntabwo izina rye rizi se? Ntabwo ndarimenya kuko nyine yaje ndamukingurira ndamubaza mu mirimo yanjye ntabwo ndamenya izina rye ntabwo ndamuzi. Birashoboka. Bishoboka rwose. ariko se de kuri gusa neza cyane ngira kwitaho muri iyi shamani nawe nyine nuko umuntu aba ari kubyikorera kugira ngo areke asa urabona hanze aha iyo udasa neza ariko nyine wabyikora kugira ngo kwasa neza nawe ubwayo usa neza biguhesha n'agaciro kanakurusha kimwe muri ibyo cyakoze kabisa. None se andi makuru yo mu buzima busanzwe duherukana kera pe duherukana twagiye kurona sibyo kera urebye nta ribi ibintu bimeze neza nirirwa ahangaha ndi mu kazi wari warabuze ariko uje ukumbuwe nagukeneye kabisa. Izi gahunda rero zimeze uwo mudamu nagaruka muzongeye kumufungurira. Abandi bo ndabakingura nta kibazo. Nyine abandi ntabwo navuga ngo nuruka bakingurire kuko nabo jya ubanza umenye ubaze. Kuko hashobora kuba hari n'abandi baza mu miryango ukabakingirana kuko benshi utabazi. Ariko uwo mugore ntuzongeye kumukingurira. Nta kubazo uzavuga ko ariyo watanze itegeko. Ninsanga wamukinguriye nzahita mwirukana. Sibyo? Oya ntawe uzongera kumukingura ntabwo kwanza mubaze. Kandi ikindi ngukeneye kugira ngo ujye umpa amakuru ni hano muri uru rugo rwanjye. Amakuru umuntu w'umugabo. Sibyo? Cyuma amakuru yakurikirana ibintu byose bikorerwa hano mu rugo. Ujye ubasha kugira gute kuma amakuru ahagije. Ubasha kubona iki? Amakuru ahagije. Ndetse kugeraho niyo wazajya uri mu kazi nyoko buja n'uwamuhamagara kuri telefone ushobora kumwumva kumva ibyo yaba avugiraho ariko ukabibigaho ukazabimenya kuko ngewe mumufatamo nk'umuntu w'umugabo sibyo? Kuko hari ibyo ndeba mbona bimutegera neza. Ese bose barazabishobora ariko ntakinanira. Sibyo ni misiyo nguhaye kandi niwitwara neza. Sibyo? Niwitwara neza. Urabona ko uri umusore ntabwo uzakomeza gukora mu masafuriya no mu masahani. Sibyo?
ube nkurikirana gahunda nguhaye nanjye icyo mwijeje mwemereye nzamushyira muri rashuri yo gutangira amategeko y'umuhanda nawe nk'abandi ushobora uzaba utwara ibinyabiziga ahubwo shana yarakubuze umva nari ngufite amakuru amwe atanyumva shana yarakubuze mu maguzi hari umuntu waje hano ankubita inote zishyushye umva sheri ntago wabyumva ariko narumiwe koko nguki diya usigaye wicuruza oya ahubwo umuntu waje hano hari umuntu wamushengereje urumva nyine yaraje yashakaga nyine ko yareka gukomeza kumugendaho nawe urabyumva ibintu bitari byoroshye ubwo nyine nawe urumva ntiwakivumbaza gije ko ntabwo uri uruhinja rwo kugira ngo ujye muri detaye ujye kugusobanurira ibintu nk'aho uri umwana w'imyaka nyine urabyumva rero ntabwo kumbaza byinshi maze gutera iyo nkuru wawe urumva bitagezweho none se diya uwo muntu wamukoreye iki ego mwana uwo muntu baramufunze inde baramufunze yitwa nde yitwa James arafunze bamufungiye ubwo wabimbaza shiri anjye simbizi sibyo nawe uzavemo umuntu w'umugabo ejo bundi ntabwo uzi kwambarije ngo kumura ndakare buriya niyo mpamvu buriya mu rugo rero habamo byinshi nuzemo umuntu w'umugabo iyo misiyo ugomba kuzayibona mbega wowe ntuzabigaragaza uko avugira kuri telefone ujye ukurikirana amakuru nzagerageza rwose nzabikora mu ibanga rikomeye cyane ntawe uzabikora nyine nawe wumva niba ushaka guha imirimo y'amasafuriya sibyo njye icyo mwijeje nzabigukorera pe sibyo kandi nawe uzaba umuntu w'umugabo nawe nzagerageza mbikore mu ibanga okay sawa muzakoraniza akazi njye no mu gafanta gafatira kandi utange imbere amakuru ku gihe muri ibanga ku buryo kubuja tuzabimenya rwose shabanza misiyo rwose n'umusore azayibukirije ayikurikirana pe okay nanjye reka njye mu kazi ndabona amasaha mfashe dativa ko namuhamagaye ikabakompoze byagenze utera
hano ko batari gukingura kuko bari kunyicisha izuba. Hano bagiye he koko? Izuba ryanyiciye hanze kuko bari mu biki? Wako mangurende. Umugenzi. Mugenzi wese. Kingura ariko Urashaka kado. ndi urashaka iki? Ndashaka mabuja. Umva nkubwiye. Yaba imbwa yaba ipusi imbeba jinjira ngaruko mbere y'uburenganzira. Wowe urashaka kandi urashaka iki? byose ninde wabikubwiye? Uvuze ngo ubwo burenganzira ninde wabuguhaye? noneho nta nubwo wumva. Reka mbere ni aha ngaha. Igihungu bazanye hano ni icyahe? Ase iki gihungu bazanye hano cyo ni icyahe kiri kubuza abantu kwinjira? Shana nanjye simbizi mani nyine ndabyumvisha uko sinzi kabisa. Nanjye ni ibyansanze hano ku kazi urabona ko ndikira kandi ku muhanda ntago nta kintu nk'icyo cyaba. Hari abantu benshi baba bazi ko ziranye n'umuntu nyine bakakuzanira sitori yiwe. Urumva ntabwo nari kuyoberwa. Shadia ndumva ari hatari. Ese ko bigutunguye waba umuzi? Ntibamuzi. Sharubanza ariko sinzi niba ari umuto. Nshatse kuperereza nkamenya amakuru. Kugeza uti ngicyo gihungu noneho reka nze nkurebe neza. Ngo iki? Noneho ntabwo ntuma winjira. Urinzira ariko ngo wawe uburenganzira. Ese uburenganzira ushaka iki se kugira ngo nyingurire? Ora imfunguzo ngizi ndazifite. Urinjira ariko ngo wawe uburenganzira. Ndinjira se ufite uburenganzira bwo gukinga ahangaha? Ariko wundi reba ukuntu wambaye. Wambaye imyenda y'imikara. Hano ntawe nambaye imyenda y'imikara bako. Kubera iki se umuntu ko yambara uko ashatse? Kingura ariko. Oya. Nakubwiye guhera ku mbwa. Imbwa ipusi imbere uginjira ko imbere uburenganzira. Ngiye guhamagara nyoko buja. Ngiye mubaze impamvu utakingurira abantu. Ahubwo dufite nimero ze reka nzikubwire. Urazifite? Genda. Ziguhe. Barebe ukuntu wanyicishije izuba ahangaha. Aho uri kunyikira akazi reka nikomereza akazi. Shaboretse. Nyoko buja ndabimubwira. Kanisira mawe. Cyo korasekeje. None se shiri kutunguwe uwo muntu uramuzi? Umva nkubwira ariko umva ngira icyo nkubaza. Twumvikane. Umva ndagura akantu ariko Naho mbwira. ngiye kugura akantu ariko kingura. Uragira uti ubasha iki? aho ushaka kugura akantu kameze gake. Nyine urambwira icyo ubasha ngiye ngura akantu. Ariko ninjira. Nje mbasha kakantu k'amabundobondo. Gafite amabundobondo. Urakazi? Nyine kavuge ngiye ngira icyo mpesa. Niho kagura ntacyo kagure nta kibazo. Ngakira basi ariko kingura. Amafaranga 500 banki nkuru y'u Rwanda. Akatara gasuzuguro we. Kari make. Make akubu ayo mafaranga ni Aya ni make rwose. Uransuzuguye. Oya nari bikingura. Ariko ntacyo. Kanze nko kingurire. Ariko urenze iminota 5. Urahita impande nkaje. Ntabwo nyirenze.